wagisazi we ndekura, nirengagirizaga umwana w'agatsindwa we. Bibi by'ubusa, Gatera aramwihorera aritonda biratinda. Umukazana aho yari ari mu kirambi agasekera mu gipfunsi. Urabeho kandi urakoze, kuko unkuye mu cyaha wari wanshyizemo. Nuko umukazana abaza nyirabukwe amwishongoraho ati, mbese aho wowe ntumuhaye ko mwatindanye? Ndabasuhuje mwese kandi mbahaye ikaze hano kuri Kingabo Editions. Ni umwanya mwiza rero w'inkuru mu bitabo nk'uko bisanzwe, mbashimira mwe mwese mudahwema kudukurikira aho muherereye hose mu bice by'isi. Imana ibishimire. Mwe mwese rero babyeyi, namwe mwese inshuti z'abasomyi nk'uko nanjye ndi inshuti y'umusomyi byahamye, reka munyemerere mbagezeho inkomoko y'insigamigani yaje nk'iya Gatera. Uyu mugani bawuca iyo hagize igikorera umuntu amarorerwa kimuguye gitumo, nibwo bagira ngo cyaje nk'iya Gatera. Wakomotse kuri Gatera w'Itanda na Rusizi mu Buganza, bivuye ku mukazana w'Ikirongore na nyirabukwe wakorewe amarorerwa na Gatera. Gatera k'Itanda yari atuye mu Buganza bwa ruguru ya Muhazi, agakunda abagore byamushajije. Umugore we bwite yari uw'Ibumbogo bwa Nkuzuzu mu Bwanacyambwe. Bukeye sebukwe wa Gatera ararwara araremba, bamutumaho n'umugore we babimumenyesha. Gatera ahaguruka iwe ajya kureba sebukwe, yambuka Muhazi akomeza urugendo. Ageze i Gicaca ashaka kunywa agatabi, areba ahantu hari agacucu arahicara, atuma umuhungu bari kumwe ngo ajye kumutekerera. Uwo muhungu ajya gutekera itabi mu rugo rwari hafi y'aho bari bageze. Urwo rugo rwarimo umugeni umaze gutinyuka abantu ba hafi, yari amaze kujya yirirwa mu nzu yarongorewemo atakirwa kwa nyirabukwe na sebukwe. Iyo nzu yarimo umuriro kuko bayicanagamo kugira ngo umuswa utazayirya. Uwo muhungu abonye akotsi kava muri ya nzu agenda arihagana. Inzu yari iyase y'inkike ya ruguru ifite n'igikari cyayo. Ageze mu muryango abona umukobwa w'inkumi wicaye mu mfuruka aboha. Uwo mugeni yumvise umuntu yinjiye abanza kugira ngo ni umwe mu bo basanganywe. Umuhungu amuhereza intoki bararamukanya. Umugenzi amusaba igishirira, undi aramubwira ati, tambuka nguwo umuriro mu rubumbiro. Aratambuka atekera itabi, arahaguruka amusezeraho aragenda. Amaze kugenda, nyirabukwe w'umugeni yamukurikiza amaso agiraga amumenye, ariko ntiyamumenye. Asigara yibaza ati, uriya muntu mviriye mu nzu y'umwana ninde? Nubahe? Uwo muhungu ageze aho Gatera ari amuha itabi, amushimira n'uwo mukobwa ati, muri ruriya rugo hari umukobwa mwiza cyane kandi ni umugeni, kuko nabonye yitwikiriye mu maso. Gatera ati, ari mu nzu wenyine sha? Uwo muhungu ati, ari mu nzu iri mu nkike ya ruguru yase urugo, arabohera mu mfuruka. Gatera ati, mfashira itabi. Arahaguruka nawe ajya mu rugo, aboneza uko wa muhungu yamubwiye. Nyirabukwe w'umugeni areba abona Gatera yinjira mu nzu. Umukobwa abonye ko ari umugabo ufite icyubahiro, arahaguruka yigira mu kirambi. Gatera amusanga mu kirambi vuba. Umukobwa agira ubwoba amuhungira ku buriri. Gatera akubita inyegamo amusangayo. Wa mukecuru agira amakenga aribwira ati, uriya muntu watumye umwana aho ntafitanye amasezerano n'umukazana wanjye, henga njye kureba. Ubwo rero Gatera amaze kugera ku buriri afata wa mugeni baragundagurana. Gatera amurusha amaboko aramusambanya. Igihe batararangiza, wa mukecuru abageze mu muryango arabumva. Ntibyatinda Gatera arangije amanuka ku buriri n'igihunga cyinshi. Apfa kwihangana
amuhereza ukuboko bararamukanya. Gatera ariyandurukira. Uwo mukecuru atambuka agana mu kirambi, ahura n'umukazana ava ku buriri afite ipfunwe ryinshi. Aramukoba, aramukwenura ati: "Yewe Ganyabu, yewe bakosha badahannye we, yewe wo kanyagwa we, kugaragaza ingeso zawe utaranakizwa amasunzu." Umukobwa ati: "Mukecuru urandenganya, uriya muntu simuzi, aje utyo nk'uko umubonye." Umukecuru ati: "Urambeshya, yohereje umwana aza yitekereza itabi muravugana, asubirayo ajya kuvuga ubutumwa, amaze kubumubwira undi araza mujya ku buriri, ntiyagufatiye mu muryango, ntiyagufatiye mu mfuruka, ntiyagufatiye mu kirambi, ahubwo wamunshyiriye ku buriri bw'umwana." Umukecuru arashega ati: "Henga inka zikuke mbivuge usendwe, izo wakowe zimene ikibanga zikorwa abandi." Ubwo rero Gatera yageze aho wa mwana bari kumwe ari, asanga igishirira cyazimye. Arongera atuma uwo mwana ngo ajye kumushyiriraho ikindi. Umwana ageze inyuma y'umuryango yumva wa mukecuru akwena umukazana we. Arahagarara akomeza kumva uko amukoba, yumva n'uko umukazana amwihohoraho amusaba imbabazi, undi aho kuzimuha akamutuka. Byose amaze kubyumva ati: "Nimunyongerere igishirira ikindi cyazimye." Uwo mukecuru ati: "Utekerera itabi ninde?" Undi ati: "Ni Gatera wo hakurya ya Muhazi, itanda rya Rusizi na Giheta." Umukecuru ati: "Murajya he?" Undi ati: "Turajya i Bumbogo bwa Nkuzuzu." Bamuha igishirira ashyira ku nkono, ashyira Gatera, amutekerereza ibyo yumvise umukazana akorerwa na nyirabukwe. Ati: "Wagize nabi cyane, uriya mwana agiye gusendwa kubera wowe, kandi bambajije izina ryawe n'aho utuye byose ndabibabwira. None rero uriya mukobwa nabwira bene wabo ko ibyo wamukoreye ari byo bimusendesheje, bazakwitura ibihwanye n'ibyo wakoreye umwana wabo, kandi nibura ntumujyanye ngo akubere umugore cyangwa se umuhe umwana wawe akubera umukazana." Gatera amaze kubyumva ati: "Mfashe iyi nkono sha." Umwana aramufasha. Gatera asubirayo. Ageze mu muryango yumva umukecuru arakiyasira, yumva umukazana arira. Yinjira mu nzu vuba, babona ageze mu kirambi. Afata wa mukecuru aramuterura, amucana, amunyurana mu nyegamo, amuta ku buriri. Bagigiranaho gato, Gatera amurusha amaboko nawe aramusambanya. Umukecuru akagumya kumukubita ati: "Wa gisazi we ndekura, nirengagirizaga umwana w'agatsindwa we." Bibi by'ubusa, Gatera aramwihorera, aritonda biratinda. Umukazana aho yari ari mu kirambi agasekera mu gipfunsi. Amaherezo Gatera ararangiza amanuka ku buriri asezera ku wa mbere umukazana. Undi ati: "Urabeho kandi urakoze, kuko unkuye mu cyaha wari wanshyizemo." Gatera arigendera. Umukecuru amanuka ku buriri n'ikimwaro kirengeje icyo umukazana yari afite mu kanya. Nuko umukazana abaza nyirabukwe amwishongoraho ati: "Mbese aho wowe ntumuhaye ko mwatindanye?" Undi ati: "Mwana wa hora mpore, ceceka nceceke, ubonye ishyano nanjye mbona irindi. Mbese harya uriya mugabo ngo yitwa nde?" Undi ati: "Numvise wa muhungu atubwira ko yitwa Gatera." Uwo mukecuru ati: "Bamera nyinshi, iya Gatera yo yaje ari sinsiga n'indami." Umukazana ati: "Ntabwo mbireka njye, sindabyara nzagomba gusaba amasubyo." Nyirabukwe ati: "Mwana wa, uramenye ubunyambuye, n'isazi ntizakurwe ku munwa."
n'ayo masubyo nzayagushakira nyaguhe. Nuko barigorora birashira, kandi bombi bakomeza kuba inshuti za Gatera. Nuko iyo nduru umukecuru yavugije yamagana Gatera yahuruje rubanda, bigeraho byose bimenyekana, bamenya n'izina ry'uwo mugabo Gatera. Kuva ubwo inkuru iba kimomo, ikije ari ingundirizi cyose kigakoresha umuntu icyo atiteguye atanagishaka, bati cyaje nk'iya Gatera. Yaba umuntu uguye undi gitumo atamwiteguye, bati yaje nk'iya Gatera. Ngayo nguko, ngiyi inkomoko y'insigamigani yaje nk'iya Gatera. Komeza kubana natwe.